hamaze kuba impanuka ikomeye mu kanya atari impanuka y'imodoka ya gaz ku gisozi muri restaurant ariko ku kigazi Jeff araza kudufasha mu minota iri buze kuza abantu 8 bakomeretse bikomeye cyane ambulance byasabye ko haza ambulance 5 dushimira inzego zitandukanye za police zahageze mu kanya nabonaga na RPC umuyobozi wa police mu mujyi wa Kigali nabo byawe ngombwa ko ahiyizira ariko ikintu bibahita bita kuki impanuka iba cyangwa ikintu kijyanye nasaga nihongere kubaho ikintu cyo kubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 abantu bahise bahekerana dore papa abandi bakifatanira ku ntugu bameze gute abari muri zigo sinzongera gutunga gaze bya COVID bitabiranye ikibazo ntabwo nyibona mu ishusho yo kuba batunze gaze impanuka kuko ishobora kuba upi ahubwo kuba dufite akazu k'imfundanwa agafata igikoni akagishyira hagati mu bakiriya urabyumva neza aho hantu nta n'ubwirinzi runaka buhari ubundi yakagombye kuba ufite iyo restaurant ufite niyo gaze ariko ufite na alarm detector igaragaza ko gaze igiye kugira ikibazo igatanga sinyale ariko hari ikintu twakugira icya kabiri ugasanga mu restaurant akaba yubakira gaze inyuma hari ukuntu ukora akantu kakubaye ubwo bwenge ntabwo bufite nyabwo hariya mu mashyirahamwe ntibyabaye sirimwe si kabiri icya kabiri ugasanga mu restaurant nta kijyanye na insurance bagira aho ngaho bahita kwa Anne ariko hari undi muntu usekeje ntasekeje ariko ngo byabayeho singaho ku gisozi noneho hariya ariya mazu reba urura rugi mubona iriya ni gaze yarukubise iriya ni restaurant imbere iriya ni gaze yarukubise ubwo abantu bagiye gusohoka bagorana hirya gaze irarukubita ruraturika abari mu muhanda bati tugize ngo ni ipine y'imodoka byamenaguritse nyine gaze nta mikino none iriya gaze irabikoze reka uze uyirebe hariya urakabona ni akagaze gatoya dore ngaka ari tuhavuye kacyaka iyi mpanuka imaze amasaha arenga 5 dore ngiyi urebe abantu bari bazi ko yagaze ngo nini agacupa k'ibiro 6 niko kakoze biriya niko gakoze biriya abantu bari nabo twaganiraga bati mpise nzinukwa ati ntabwo nshobora kuzuma iyi mpanuka ikomerekeyemo abantu basaga 10 umunani nibo bari barembye mu bari baraho icyagaragaraga mu kanya ngo turaza kugira turana za ambulance hari ambulance 5 hari bamwe umubiri usa n'uwavuyeho kubera gaze bamwe rwose umubiri igice cy'umubiri imbere abandi kuguru wapi nuvuga ngo hari umudamu umwe unono wakomeretse navuga cyane bikabije we kugira ngo aze no kubaho ni ya mana tuvuga ngo ivuga ngo umunsi ubutaragera bo bamujyanye no kuri bomboni nuvuga ngo babanje bakora ubuvuzi bw'ibanze ubutabazi bw'ibanze bazana amaserumu bazana barapfuka bapfuka mu mutwe abo bapfuka ku nda abo bapfuka ku maguru abo bapfuka hehe dore bimwe nabwiraga nti ntabyubwirinze bivuga ngo urabona polisi nayo yahise ikora akazi kayo hariya ubwo natwe twiraje kugira ngo urabona bamwe barimo baragenda barabandi bagenda bashyira mu mambirase ziri ambirase urabona ne 5 ubwazo urazibona sasa group Rwanda Limited ntabwo yari mu igare rimwe kabiri gatatu kane gatanu urazibona ne 5 ngo bamwe hariya bari baryamye hariya hantu bagenzi ntabwo twari kubereka amashusho yaho ariko wagira ngo kagakinjiro karimo n'umuzimu witwa nyirakoko ahangaha iteka uretse gato mubwire ri hariya ureba neza muri kariya gace hariya ubona hari umuzimu witwa nyirakoko ahangaha niho higeze kuba impanuka ikamyo yica abantu barenga 20 ahangaha niho nanone mu minsi ishize amatsinga yakoze sirikwi ibintu birashya birakongoka n'amacaguro ahangaha ahubwo uyu muhanda sinongera kuwucamo celestin nimba ari uko mba mfite biriya mu modoka yanjye none se bariya mu bo yakubise ugira ngo bamwe ibaze kuba rugiye kurya uyu ni umuzimu witwa nyirakoko ariko njyewe hari ikintu yibaza si ubu twavuga ko umuntu azize ibiryo azize impanuka ntabwo azize ibiryo abantu byumve neza yazize impanuka hari abantu bashobora ku abantu baratibye bakazana ngo kandi ariko nanone ntabwo numva ukuntu ushobora gufata inzu ifite 5x5 ugashyiramo igikoni na gaze ukayitereka mu bantu rwagati icya kabiri aya mazu reba nta n'amadirishya bafite ubundi ahantu gaze iri ugomba kuba umuhumekero nta buhumekero uracyura akayaga n'abantu bamwe bitumye ibirahuri bihita bimenagurika buriya noneho bino bigaze biba biri mu bicupa by'ibyuma hari ukuntu bino bicupa biba byari nashaje bifite ingese
noneho byahurana niyo gaz irimo byahurana n'ubushyuhe buraho ngaho aka gakenye kagakora amabara nk'aya ngaya ngenda kiba ariko uziko kanze kuzima barinze bavana abantu hari yabasoraga mu nzu wabo katwitse bagasohora polisi ziragira gute ariko niko karaturika umva kugira ngo ubone amakuru ibanze hano nakuriya turakubwira ngo uretse bite ritigerano kugihe no mpamvu tubereka tuti twa duhari n'umuriro cyaka ni ukuvuga ngo bo abantu barimo barya ikibaye n'ubutabazi bw'ibanze ibyo kujya kubaza umuntu urajya kureba umuntu ntabwo wapfa kumenya ngo bigenze gute polisi urahagera irimo iracunga umutekano w'abantu kugira ngo barebe uburyo nabo batarenga abantu bikomere ni byinshi cyane icyo gikora ni ukuvura abantu bazanye ka mitende cyangwa amaze gupfuka ambulance ikahita ijyana kwa muganga indi kongera ikajyana abandi gutyo gutyo aha nta analyse yanjye ngiye gukora amakuru ya saa tatu cyangwa saa tanu turaza kumenya kubera ko hano kubera ko aya maresitora aya magazi bacometseho umupira ariko iriya ntabwo ari nk'umupira n'imwe batereka isafuriya hejuru baterekaho hejuru ni kama batereka kakaneka k'ibiro bitanu ahubwo abantu bamwe bibajije hari abo twaganiriye mu majwi dufite ariko ubwo tuzakoresha ku munsi w'ejo barangije hari umusore umwe wabwiye ati genda ni umusore yari umusore nka Remy ati genda ni umusore vuga ngo ni icyaka nibwo nzagura gaze ariko nabwo ati nabwo sinkiye papi ibintu by'agazi ariko ni impanuka gaze nakubwiye si ubona ko ari rya cupa ry'icyuma iyi ni ryo cyubibona nakubwiye ngo icyambere cyo gaze bishaka ahantu hisanzuye ikindi idafite aho irihurira ihurire n'ubushyuhe ibi rero ni ingaruka zo kuba bakorera mu tuntu tw'impfundanwa bashaka kubyaza umusaruro ahantu hato urabyumva neza Eric ubuyobozi ntibukora ubugenzuzi ahantu hose hari ibikoni hari amaresitora no mu mashyirahamwe nyabugogo impamvu bahora hake ni ibingibi ziri gukora ko tuzi ko ari resitora zifite ubwiza ariko ibifite imbaraga zimeze gutya reba rura rugi kugira ngo niyo yaturikije gaz hari abantu bari ku muhanda ruguru zamu kujya mu senzo bati twagize ngo ni imodoka ibikamyo biturutse noneho kubera ubwinshi bw'abantu bari mu nzu bakagwirirana oya iyi ni presiyo y'iriya gaz kuko niyo gaz niyo gikubise so tuva kuri imbaraga ikomeye cyane tuva kuri ibingibi nuko bimeze mu gakiriro ka gisozi twakoreshaga ijambo mu gakinjiro ngo ni mu gakiriro ntabwo gakinjiro kakebwa uko byagenda kose hano hari ikintu kiswe umuzimu wiswe kampe kampe impamvu ya muntu uvuye kuri nuza rya ngo ninde ngo ni nyirakoko ni nyirakoko ubundi oya riba rifite izina n'intuza rivuga ari kirisito ari umuzimu n'umudayimoni gikomeye niki byose kimwe nta muzimu byose nese kuri satanite ibyo ni siporo satanike mba barumbwiye ni nk'ijambo ry'imana tuvuga ngo ntaruka nta mateyo bose banditse ivanjiri cyane wavuga ko umuzimu kenshi ngo bana uzira mu isura runaka ariko umudayimoni we akugira ngo yaje muri nyirakoko uriya wajya muri gaze rwaje bwe papiye modoka yaje muri nyirakoko ngaye nguko rero nizere ko gusa twihanganishije kuri abakomeretse imiryango y'abafite aba bakomeretse muri iyi mpanuka mu gitondo ukagira gute nundi wari uri mu kazi uburyo nabonye umubiri wabo umeze uwari uri kuri iyo gaze atetse niwe ufite ibibazo bikomeye cyane kuko na cya cyakuru yari atetse ubu cyamugeze uri kumutwika cyaba ibibazo bikomeye cyane gikomeye cyane ariko mu nkuru tuza kureba ni umwanya mwiza kudukundira turaza no kureba wanyuzemo muri make turareba nyinshi zitandukanye ariko ni nkuru twakoze ejo bundi nayo abantu bakibaza ngo umumotari n'abakobwa cyangwa abagore ni bande abantu bakiraho ikosa inkuru barayikurikiye abagore n'abakobwa barashinja abamotari ko bafata feri hatari ngombwa akanyura mu mukuku agafurena kugira ngo umukobwa ngo azahite amukubita yibere mu mugongo bikamufasha iki none abamotari nabo bati twebwe si twe kibazo nkuko twarekoze ejo bundi nabyo baratangira bati abakobwa nibo bambara ngo utwenda tugufi nibo batuma tubikora noneho abakobwa ruvuga ngo bagenda badukorakora none turaza kureba muri iki kiganiro nyirabayazana ninde urwego rurahanganye hagati y'abamotari n'igitsina gore gufata feri atari ngombwa ngo bakubiteho ibere ndetse no kuba abandi babashinja ko ikituma babikora bambara ubusa